Ubundi ubutekamutwe ukorwa hifashishijwe telefone ni bwinshi, ariko ubu ngubu noneho turibanda cyane bushingiye ku mafaranga, aho umuntu ashobora guhamagara undi akagira ibyo amubeshya akamutwara amafaranga ye. Iby'ubutekamutwe rero ubundi buhanwa n'ingingo y'174 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Inyito y'icyaha mu buryo bw'amategeko byitwa kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, ari byo escroquerie cyangwa fraud mu ndimi z'amahanga. Iyi ngingo ya 174 isobanura ko umuntu wese wihesha umutungo w'undi, imari ye yose cyangwa igice cyayo mu buryo bw'uburiganya, yiyitiriye izina ritari ryo cyangwa umurimo adafitiye ububasha, cyangwa akizeza ikiza cyangwa agatinyisha ko hari ikibi kizaba, icyo gihe abakoze icyaha. Noneho rero iyi ngingo igateganya n'ibihano igihe aramutsamijwe n'urukiko iki cyaha, aho usanga ari hagati y'imyaka 2-3 y'igifungo, ndetse hakiyongeraho n'ihazabu y'amafaranga iri hagati ya 3-5 million z'amanyarwanda. Muri rusange nuko nguko icyo cyaha cyitwa. Ubundi ubwambuzi bushukana hifashishijwe telefone mu myaka 3, ndavuga guhera mu mwaka w'2020 kugera mu 2022, aho twakire kese zingana 667, aho mu mwaka wa 2020 hari kese 135, 2021 biba 447, umwaka wa 2022 uba 285. Izi kese rero ni iz'ubujura bukoreshejwe telefone gusa, aho biba abantu amafaranga, aho muri izi kese hibwe amafaranga arenga nka 38 million z'amanyarwanda muri iyo myaka 3. Aha rero ubundi abantu bibwa muri ubu buryo ntabwo ari abantu bamwe bazwiho cyangwa bitwa ngo ni abaturage badasobanutse, abanyamujyi nabo baribwa, abitwa abanyamujyi. Noneho rero kandi abangaba ni abantu babashije gutanga ibirego, hariho abicecekera, akicecekera kubera impamvu zitandukanye bitewe n'uburyo yibwemo, yumva ko habayemo icyo nakwita kutagira amakenga, akavuga ati hagize wumva ko nibwe muri ubu buryo yanseka akicecekera. Hariho n'abadatanga ibirego kuko wumva ko amafaranga bibwe ari amafaranga makeya, akumva ko ari kujya guta umwanya. Abo rero nabo ugasanga barabikubwiye ati buriya rero nanjye buriya nibwe muri ubu buryo, nyuma byararangiye. Ibyo rero bikaba byumvikanisha ko ayo mafaranga atari makeya, kandi rero noneho ni ibintu bigomba gucika, bitagomba no kwemerwa. Inzira zikoreshwa ni nyinshi, n'amayeri bakoresha bagenda bayahindura uko tuyatahuye, ariko isesengura rero ribu ikora rishingiye ku iperereza ry'uko ibi byaha bikorwa, usanga kenshi aba bantu bakina n'amarangamutima y'abantu, amarangamutima y'abantu bashaka kwiba, noneho bakifashisha mu ntege nke z'umuntu runaka, bamuteye ubwoba ngo turagufungira sim card yawe, tujye gufungira mobile money yawe. Ibyo rero bigatuma umuntu agira igihunga ntabe yatekereza vuba, bakamukoresha ibyo bashaka. Ibyo bibi byose hariho icyakorwa, hakozwe byinshi byo kugira ngo abantu ntibajye bibwa, ariko ntabwo bihagije, hari ibindi. Yeah.